Hakuze Anike, Ani. Ndakumva. Hari umugabo muri iyi si ya Rurema nanga kuruta abandi. Amenye nanga iki kigirwa papa kiba hano. Nizere ko atari papa ari kutuka gutya. Dore iki mubana mu nzu, uriya wita papa wowe, njye ndamwanga, ndamwanga cyane cyane cyane. Uyu tubana mu nzu wita papa Papa niwe utuka gutya. Papa, ariko ubwo iyo umwita papa wawe rwose uransetsa. Njyewe ndamwanga n'umuhasha wanjye wose n'umutima wanjye wose, ndamwanga, ubyumve. Ndamwanga ku wa mbere, ndamwanga ku wa kabiri, ndamwanga ku wa gatatu, ndamwanga cyane. Kandi ujye utinya ibintu mvuga njyewe ushyize ku mutima rwose, biba bivuye ku mutima wanjye. Ntukandebe gutyo ku mutima. Ayayawe, ngo ibya papa sinzi amavano na imva n'imvano yacyo, kiriya n'icyandi ubundi kwirukanka.